Ahe ari mama ntameze neza, ngaho ngo umwana wa Isimbi noneho ngo niwe wamutwaye. Reka noneho basi wenda ikibazo kimwe ubwo kigiye ku ruhande. Umva rero umwana wanjye, sibyo? Ndakwinginze, ngize Imana uraje, sibyo? Ikintu ushaka ni iki? Ni uko twakuboneye umugabo kandi mwiza wo mu mahanga ufite amafaranga. Mwana wa, ntabwo ushaka kongera gusubira muri kiriya cyaro pe. Gisezere, ugiye kugisezera. Ni umugabo famille ye turaziranye guturuka kera, ni umusore mwiza. Nta nubwo ari umugabo, ni umusore, aracyari umusore abiriya. Yarakubonye ati: "Ariko ubundi mu bana bawe, kugira ngo dukomezanye umubano, nta mukobwa ufite?" Ndavuga: "Mfite umwana umwe w'umukobwa w'imfura yanjye." Ati: "Se ni uwuhe?" Urumva ntabwo nari gutanga Isimbi, ureba ibintu ibibazo byamubayeho. Ndamumwereka, mwereka déjà na Isimbi, arambwira ati: "Uyu mukobwa niwe mfashe, umubano ukomeze ukwire." None rero umwana wawe, ngize Imana uraje, uri kunyumva? Do reba ukuntu Fabio, ndebere ukuntu atangiye, undebere ukuntu atangiye. Ndagira ngo muze kwicarana. Ibibazo ntabwo mbishaka byo kugira ngo ibyo mbashakira byiza ntabwo mubireba, sibyo? Mbabarira utazankoza isoni. Basi azaze umurebe, urebe ukuntu ameze. Ni umuntu pe wo mu mahanga, ameze nk'umuzungu, yewe afite ubanza n'imisatsi, sibyo ra? Simbizi, niko ameze. Uzaza umurebe, hanyuma uhita usezera ikintu cyitwa icyaro. Nkazongera kumva umwana wanjye wahinze, nkazongera kumva umwana wanjye yagiye kuvoma, nkazongera kubona wacanye ku nkwi, nkazongera kubona oya, ubu birarangiye, sibyo mwana wa? Ni iki? Ni iki ko utangiye kurira? Ni iki? Mbwira. Urumva ari ibintu binagushakiye? Byabaye. Fabio, mugende mwicarane muganire, ejo azaba ahari Fabi. Uriya nawe nabona agiye kumbera ikiruko, nabigenza gute ko twakorwa nanone n'isoni hano? Twabigenza gute? Nawe uragiye? Mujye mugenda nyine mukora ibyo ngibyo. Usibye ko Fabi, ndakureba nkabona ndakwishishe, ndakureba uri murumuna wanjye, nkabona hari ikintu ushobora kuba warakoze kubera yuko wangana na Cyusa. Oya, ndabyumva. Ahubwo mbwira nyine ikintu nshaka kumenya muri aka kanya: umwana ntabwo ari kukugora? Babarira uwo mwana umwiteho, umwiteho. Narira umuhe amata, narira umuhe kuzembagize, ntagire ikibazo na kimwe agira. Ndashaka yuko nyine aba afite umutekano uhagije. Oya, oya, ibyo wo bireke. Isaha cyangwa se umunsi ngomba kuzagaruka kumufata ni njye ubizi. Ndakwinginze, mbabarira umwiteho. Ndashaka yuko mama we areka ubugoryi, areka ubutesi, akamenya agaciro k'umwana. Ikindi kandi umenye yuko Cyusa nawe muri iyi minsi ameze nk'umusazi kandi atishimye. Nanjye ubwanjye ntabwo naba nishimye. Nta n'ikintu na kimwe ashaka kumva, nta n'ubwo ashaka no kurya, yabaye nk'intare. Ariko njye ikintu nshaka kugeraho, ndashaka yuko nyine abanza kumenya agaciro k'umwana, akareka ubutesi, akamenya n'abantu abana nabo. None se yanze amata? Ahubwo ibyo ni aha, ibyo niba ari kubasha kunywa amata, nta kindi kibi burya ni uko yayanga. Weho mwiteho agire umutekano ku buryo umwana w'abandi tuzamusubiza. Umva nkubwire, bibe ibanga, ntucikwe cyangwa n'abari hafi yawe ngo bamenye yuko ufite uwo mwana. Hari igihe narose uri iruhande rwanjye, useka, ubuzima buri mu urumuri, ariko mbyutse nsanga ninjye nyine uvuyeho nk'umwuka uvuye mu kirahure. Wambwiye ngo uzahora hafi, ntiwambwiye ko uzagenda. Amagambo yawe yaransize ubusa, nibaza aho wagiye ntansobanuriye. Ndagukumbuye bikambabaza, ndarira isaha n'isaha. Wambaye umutima ubujyana utambwiye. Ndagukunda ariko ndababaye, ndagukunda ariko ndababaye, yeah. Ushaka iki mu buzima bwanjye? Amarira niyo njyamana, amaso ahora ku ifoto yawe, ntibikunda ko ndekura. Ntacyo naba ndamutse nongereye umwanya, nakwihamiriza sinakureka ukagenda, kuko ndakumenyeshira numva umutima usandaye. Ndagukumbuye bikambabaza, ndarira isaha n'isaha, wambaye umutima ubujyana utangiye. Ndagukunda ariko ndababaye, ndagukunda ariko ndababaye, yeah. Ntacyo naba ndamutse nongerewe umwanya, nakwihamiriza sinakureka ukagenda, kuko ndakumenyeshira numva umutima usandaye. Ndagukumbuye bikambabaza, ndarira isaha n'isaha, sinzi aho uri, sinzi niba unyibuka, ariko ndakomeza kukibuka. Kuba ntari kumwe nawe siko ndagukunda, ushobora kuba waragiye. Narazamutse nkuzamuka umusozi, ibitwaro by'isi byose ku bitugu, abantu bareba ntibumva ibyo ntaye, baravuga byinshi ariko ntibazi ibyanjye. Buri ntambwe irababaza ariko sinshobora gusubira inyuma. Ubuzima bwanjye ni nk'umusaraba, nukomeza kumfasha Mana yanjye. Inzira y'umusaraba ntisaba amaguru gusa, isaba umutima, amarira n'icyizere. Nubwo manyura mu mwijima n'akababaro, ndacyari uwawe Mana, sinzaba ku rugendo. Nambaye igisura cy'ibikomerere, ndiho ariko mu mutima narapfuye. Nta n'umwe wanshigikira keretse ijwi ryawe numva ryonyine nijoro. Naho mpageze sinabonye amahoro, ariko nize kwihangana no kwatura byose imbere yawe. Uri we ntakirengagiza, uri we mpumekera. Uri we mpumekera. Inzira y'umusaraba ntisaba amaguru gusa, isaba umutima, ibigeragezo n'agahinda. Iyo ntuye ibyanjye byose imbere yawe, umunaniro uhinduka imigisha. Mana unyobore mu nzira zose, nubwo zikomeye ndakomeza, kuko ndi mu nzira y'umusaraba ariko ndi kumwe nawe. Inzira y'umusaraba ntisaba amakuru gusa, isaba gutsinda ibigeragezo n'agahinda. Iyo ntuye ibyanjye byose imbere yawe, umunaniro uhinduka imigisha. Mana unyobore mu nzira zose, nubwo zikomeye ndakomeza, kuko ni mu nzira y'umusaraba ariko ndi kumwe nawe. Nari mfite umutima ukundana by'ukuri, ariko sinabashije kuwurinda neza. Nakoze ikosa rimwe gusa rihindura urukundo rwacu umusaraba. Wari indabyo y'iminsi yanjye, none sigaye nshinguye urwibutso rwawe. Ntacyo navuga ngo wiyumvishe, keretse gukomeza kukwinginga mu marira. Naraguhemukiye ariko sinigeze nkureka, ndagutakambira, abarira wowe wankunze. Ndabizi ko nakubabaje bikomeye, ariko umutima wanjye waragusigayeho. Naraguhemukiye ariko ndacyagukunda. Igihe nacyo nikinyumva kiriya kidondo cyanyuma wambwiye ngura ndeka, sinigeze ndira nkuko nariri uwo munsi wambwiye ngo sinagukiriye. Sinshaka kukubura burundu, ndapfukamye imbere y'urukundo rwacu, mbabarira. Sinarinzi agaciro kawe ariko none ndagapfukamiye. Naraguhemukiye ndabizi, ariko ndacyarwana ngo nkwereke ko nakwigaya. Ntuzanyibagirwe inkuru mbi gusa, ndagukunda mu buryo utazigera usobanukirwa. Naraguhemukiye ariko sinigeze nkureka, ndagutakambira, abarira wowe wankunze. Ndabizi ko nakubabaje bikomeye, ariko umutima wanjye waragusigayeho. Naraguhemukiye ariko ndacyagukunda. Niba hari umwanya n'umutima ushobora kumpa andi mahirwe, ndahari, ndakumbuye. Naraguhemukiye ariko sinigeze mpagarika kugukunda, gutakambira, babarira wowe wankunze. Ndabizi ko nakubabaje bikomeye, ariko umutima wanjye waragusigayeho. Naraguhemukiye ariko ndacyagukunda. Niba hari umwanya n'umutima ushobora kumpa andi mahirwe, ndahari, ndakumbuye.